Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza kuganira twifashishije igitabo cy'Umuhanuzi Amose. Turaganira ku byanditswe bitagatifu kuko turi abagenzi bagana mu ijuru. Birakwiriye ko tumenya amakuru y'iwacu aho tujya kuko mu ijuru niho iwacu. Amakuru y'iwacu rero tuba dukwiriye kuyamenya, tukamenya uko iwacu bimeze kugira ngo tujye tubasha no kuratira abandi bana iby'iwacu. Haleluya. Burya ngo ujya kurata intwari ahera kuzi wabo. Natwe rero turarata ibyiza byo mu ijuru kuko ariho iwacu. Iwacu rero hari uburyo umuntu ashobora kuhinjira niba ashaka kuba iwacu. Nuko agomba gukurikiza amategeko ya Data, kandi akagenda mu murongo twahawe n'umuvandimwe wacu umuvuka mbere mu bapfuye ari we Kristo. Kandi yaratubwiye ati mugenze uko nanjye nagenje, kandi umwambari w'umwana agenda nka se. Ubwo rero ayo makuru yose turayafite, kandi ayo mabwiriza atuma turushaho kuba abana ba Yezu. Agiye kugenda rero yaravuze ati simbasize muri imfubyi, mbasigiye Roho Mutagatifu kugira ngo abasobanurire ibyo nababwiye byose. Ubwo rero Roho w'Imana ari mu kazi kandi ari kudukorera, n'ukuri ndamushima. Ntabwo yigeze adusiga turi imfubyi. Roho Mutagatifu yaraduhaye kandi akomeza kudusobanurira. Roho w'Imana rero muri uru rugendo rugana iwacu ari kudusobanurira ibyanditswe bitagatifu mu gitabo cy'Umuhanuzi Amose. Twatangiye rero iki gitabo, twagiye tufata umutwe umwe, umurongo umwe, mbese ntabwo tugendera ku murongo umwe, ahubwo turi kugenda dufata ahagiye hanyuranye bitewe n'icyo tugendereye kureba, n'icyo Roho w'Imana ashatse kutuganiraho uwo munsi. Birumvikana iki gitabo cyose ntabwo twakirangiza, ntabwo tuzagana igitabo cyose cy'Umuhanuzi Amose nubwo ari gitoya, ariko ibyo tutazavugaho si uko bitatureba, ahubwo wenda Roho w'Imana azaba ashaka kugira ngo nyiramaso werekwe bike nawe ibindi wirebere. Gusa ibyo atwereka n'ibyo atunga urutoki ni ibitureba cyane, nayo mpamvu tutagomba kuvuga ngo none se ngo ibindi bizasigara ngo kubera icyo atazabitubwira. Icyo azabona cyose, haleluya, kigufitiye akamaro azakiguha, kuko niwe udutakambira mu miniho irenze imivugire yacu, kuko azi icyo dukwiriye na mbere yuko twebwe tuba twagisaba. Bityo rero muvandimwe, umenye ko Roho aba ari kumwe natwe, akamenya icyo dukwiriye akakidusabira. None rero Roho ari kuduha amagambo akomeye cyane yavuzwe n'Umuhanuzi Amose. Amose icyo gihe avuga, ubu ngubu ntakiriho, yaragiye nyine, yaratashye. Ariko nubwo yatashye, twebwe abavandimwe ba Amose tugomba gukomeza kuvuga ibyo Data yamubwiye kuvuga. Niyo mpamvu rero tudafite isoni n'ipfunwe ryo kuvuga iby'ubu buhanuzi bwa Amose, kubera yuko bitureba cyane. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, uyu munsi tugeze ku murongo wa 11, umutwe wa 2 umurongo wa 11, ngo natoye abahanuzi mu bana banyu, mu basore banyu ntoramo abanyiyegurira. Siko byagenze se bana ba Isiraheli? Uwo n'Uhoraho bivuze. Nyamara mwebwe mwanywesheje divayi abanyiyeguriye, abahanuzi mubaha iri tegeko ngo ntimugahanure. Ijambo ry'Imana, dushimira Imana. Ubu rero aya magambo tumaze iminsi tuyavugaho, numva no kongera wenda kuyasubiramo cyane ngo tuyashimangire kurushaho, kwaba ari ukongera ingero no kongera ibisobanuro, ariko aya magambo arasobanutse. Ukurikije uko twagiye tugana mu minsi ishize, ubu nawe iri somo wari guhaburya akakubwira ati jya imbere y'abantu ugira icyo uvuga. Ndahamya ko utabura icyo uvuga kuri iri jambo uhereye ku nyigisho tumazemo iminsi. Aba bahanuzi rero Imana itora ni bande? Twabonye ko abahanuzi ari abantu bwabo, n'abantu bakomeye pe. Umuhanuzi ni umuntu ukomeye, kuko ijambo ry'Imana rirabitubwira mu byahishuwe. Katurebe mu byahishuwe, aho Nyagasani mu mutwe wa 22 ndakeka, aho Nyagasani avuga ngo
Nyagasani Imana yabwirije abahanuzi. Ijambo ryitwa umuhanuzi ni ijambo rikomeye. Nuvuga ngo yabwirije abahanuzi, yohereje umumarayika we kugira ngo yereke abagaragu be ibigomba kuzaba bidatinze. Hahirwa ngaha rero ndaje bidatinze, hahirwa abakurikiza amagambo y'ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Aya magambo nayavuzeho mba ndi gusubiramo. Ubuhanuzi buri muri iki gitabo rero ntago ari buri mu byahishuwe gusa, ni muri iki gitabo gitagatifu aricyo cyitwa Bibiliya. Haleluya. Hahirwa rero bakurikira ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Ubuhanuzi buba bwarazamwe nande? N'abahanuzi. Iyo rero Imana itoye umuhanuzi wacu, ngo Imana iba yahisemo umuryango wacu ikawugira umwiru, ikawuha ubwiru. Ubwiru ni iki rero? Ni amabanga. Biragoye kubura umuhanuzi udafite ibanga ry'Imana, ntabwo bishoboka. None se wajya gukorera umuntu ntabanze kukwereka nyine kampani ugiye gukorana nayo, bazakwereka ibyumba bakubwiye bati hariya n'ububiko, hariya ni hari umuhanuzi burya bafite ibanga. Haleluya. Nubona umuhanuzi agenda burya ntukagire ngo apfuye kugenda gutyo gusa, ariko umuhanuzi aba afite ibanga. Hari umuvandimwe wambwiye ukuntu yigeze kujyana n'umuhanuzi ahantu, baragenda barasenga, akaba yari umuntu rwose ufite ingabire zikomeye z'Imana. Ati we mvuga zikomeye nyine, hari abantu mu by'ukuri baba bafite impano pe zikomeye zikomeye nuko. Ati turagenda turasenga, tugenda tugiye kurara ahantu mu buryo bw'amasengesho, tugezeyo umuhanuzi arasinzira nuko bukeye mu gitondo, kandi ubwo bari bazi ngo bagiye gukora isengesho ryo kurara mbese bakajya. Hati bukeye mu gitondo aravuga ati Uwiteka Imana yavuze ngo, nuko ababwira ubuhanuzi ubwo ngubwo barataha. Kuba rero haleluya uri umuhanuzi ntabwo bivuga kudasinzira, kuba uri umuhanuzi ntabwo bivuga kuba uri umuntu w'igihangange, mbese kuba uri umuhanuzi uba uri umuntu w'Imana ariko mu buryo Imana iba yarabigennye. Abahanuzi rero turabumva ni abantu bakomeye cyane. Kandi noneho mu ijambo ry'Imana nyine uko bari dusomeye ku cyumweru, batubwiye umugabo witwa Yohani Batista muri Matayo umutwe wa kabiri. Matayo Yohani Batista yigisha umutwe wa 3. Matayo rero uko avuga aravuga ngo Yohani rero uwo niwe wavuzwe n'umuhanuzi Izayi ati, ijwi ry'uvugira mu butayu arangurura ati, nimutegure inzira ya Nyagasani, muringanize aho azanyura. Yohana uwo yambaraga umwambaro uboheshejwe ubwoya bw'ingamiya, agakenyeza umukoba. Ibyo kurya bye byari isanane n'ubuki bw'ubuhura. Nguwo Yohana yiberaga hehe? Mu ishyamba. Ibyo kurya bye byari ubuki bw'ubuhura, nuko akiyambarira ubwoya bw'ingamiya. Nguwo Yohana. Ubu rero twebwe abahanuzi uyu munsi turwaye gukomera. Uyu muhanuzi agomba kuba afite imodoka nziza, inzu nziza, ibintu bikomeye cyane, mbese atambuka abantu bagakoma amashyi ubwo n'umuhanuzi. Ariko yatambuka ntagiye numenya ko ari umuhanuzi, ngo murasuzugura di, ngo ntabwo muzi icyo ndi cyangwa bunwaye ijwi ry'Imana. Ntabwo ari ngombwa kuvuga amagambo ameze gutyo. Yohana umva uko yari ameze. Kuba uri umuhanuzi ntabwo bivuga ko uri umukire. Ayo makuru tuyamenye. Bityo rero umuhanuzi Imana nigutuma ikagutuma uri umukene, nukavuga ngo ko navuze ubutumwa rero ngo cyo ni mume ngo mbe umukire. Ntabwo bivuga ko kuba umukozi w'Imana bingana no kuba umukire. Ndi kwibwirira abakozi b'Imana, ariko mbwira n'abantu b'Imana namwe mutumwaho, mubwire ngo umuhanuzi nazi wawe ari umukene, ntuzumve ko ufite inshingano yo kumuhindura umukire. Oya, ntayo ufite pe. Haraba Imana ituma ari abakene kandi bagakora umurimo wayo. Amina. Haleluya. Yohana yari umukene. Ibiryo bya Yohana byari isanane n'ubuki bw'ubuhura. Isanane si n'udusimba tuguruka. Isanane iyo zaguye mu Rwanda ntabwo twebwe tuzirya, ariko abagandemo nabonye bazirya. Isanane mbese barazirya. Nukuvuga ngo hari ibihugu bimwe birya isanane abandi ntibazirye. Ariko rero wibajije isanane se buriya zagwaga ryari? Kuko isanane zigira burya igihe, ntabwo zigwa igihe icyo ari cyo cyose. Isanane zigira igihe. Ubwo Yohana igihe yabaga atabonye isanane yabaga yirira ubuki.
ariko ibyo bikaba bivuga yuko ibiryo bya Yohani Batista n'Imana yabitangaga rose mu ishyamba ya isanane yazikuraga he. Icyo nashakaga kuvuga nuko umuhanuzi atari ngombwa ko arya ibiryo bese by'igiciro. Icyo tubwira umuntu w'umuhanuzi umukozi w'Imana ameza yuzuye ibiryo dessert sinakubwira entrée na repas principal na dessert ibyo bikaba bihari, akafanta cyangwa se akayoga ku bantu nyine babakozi b'Imana bemerewe kunywa akayoga kakaba gahari mu kabati hari amacupa nka 6 cyangwa 10 cyangwa 20 rwose ubwoko bunyuranye n'ibirahure byabyo. Bwo haraho najyaga mbona nyine nko muntu bihaye Imana nkabibona ibyo ntacyo bitwaye. Imana iyo yagutumye nka Salomo ukora umurimo wayo, ariko nigutuma nka Yohani Batista ntabwo uzakora umurimo wayo. Ubwo rero nizi wawe ndi umukene ntuzumve ko ari ugomba kumpindura umukiri. Ushobora kumpa agatike ko ntako mfite, ariko ntabwo utegetswe kunyubakira inzu. Abantu benshi rero abakozi b'Imana uyu munsi babigira ibintu birebire ngo naje wawe ngo nambaye ubusa ngo ubwo nyine ngo niwanyubakiye inzu. Wenda ushobora kumpa ushoboye uko nabyo ibyo tubyumvikaneho. Umuntu uvuga ubwirwa ubutumwa bwiza yakaba yagira icyaha umuha ubutumwa bwiza, ariko ntago bivuga ngo ubwirwa ubutumwa bwiza nasenya urugo rwa ajye kubaka urugo rw'umubwira ubutumwa bwiza. Ntago ari cyo bivuga. Abantu benshi rero ahantu bagiye bakunda kuhagwa ngo none se ngo umukozi w'Imana rwose ngo ubusuzahagera kuko ngo ntacyo mfite. Yewe rero njya mbwira abantu nukuri pe ntimuzangireho ikibazo n'inzi wawe ntuzumve ko ufite inshingano yo kumpa. Yezu naba yagutegetse ko muzabikora natabigushoboza kandi uzatuze cyane ubwazaba afite aho yabicishije. Ariko ngewe nzaza uko Nyagasana azabishaka muri gahunda za Yezu. Aho azacisha niwe uhazi, ntabwo ari ngewe uhagena. Ariko nawe yavuze ati Louise jya hana azagena uko nzagenda, azagena nicyo nzarirayo naho nzaryama byose aba yabiteguye kuko umukozi haleluya aba agenewe igihembo cye. Ni nabyo avuga ati nimugenda nimukitwaza agasaho k'ibiceri, nimwitwaza imikandara cyangwa inkweto ebyiri, kuko ibyo mukeneye muzabisanga aho muzajya kuvuga ubutumwa bwiza. Nubwo bimeze gutyo rero ntabwo hahandi ngiye kuvuga ubutumwa bwiza bategetswe kuzi wanjye ngo bubake inzu. Niba nari mfite inzu ya karuri ngo bayisenye bubake, we ntago ari cyo bivuze. Ushobora kumfasha ukavuga uti mukozi w'Imana maze kubona utarwose impuhwe ziranyisha ndumva ashaka kukubakira. Ibyo birashoboka rwose, sibyo? Byo birashoboka, ariko ntago ari kuvuga ngo byanze bikunze ngo nutanyubakira ngo ubutumwa ntago ndi bubuvuge. Ibyo byose rero nzi ko biriho hirya no hino, niyo mpamvu mba mbivuga gutyo. Ngewe njya mbwira abantu njya kubwira ubutumwa bwiza, umunsi Nyagasani yampagurukije ngo ngende nzabubabwira kandi nzabubabwira ntabasabye itike. Rwose abantu nagiye kureba Igoma bambera bahamya, ntabwo nigeze mbasaba itike, sinigeze mbasaba n'icumbi. Naranye nkabubwira ubutumwa nkitahira. Ubwo Imana ifite abo yakoresheje kugira ngo iyo tike iryo cumbi byose biboneke, ariko abo ngiye kureba sibo bagombaga kubishaka. Ndizera ko aho ngaho biri kumvikana. Umuhanuzi rero niwe ngarukaho. Navugaga Yohani Batista yari umuhanuzi ukomeye cyane, ni nawe muhanuzi wari ukomeye, niwe muhanuzi ukomeye kurusha abahanuzi. Ariko kandi nubwo arameze gutyo yambaraga iki? Yohani Batista rero yambaraga umwambaro uboheshejwe ubwoya bw'ingamiya, agakenyeza umukobo. Ibyo kurya bye byari isanane n'ubuki bw'ubuhura. Nuko ngo abaturage bo b'i Yerusalemu nabo muri Yudaya yose nabo mu ntara yose ya Yudani bakamusanga bakabatirizwa nawe mu ruzi rwa Yorodani, babanje kwiyemeza ibyaha byabo mu ruhame. Haleluya! Ibi tuzagenda tubiganaho buhoro buhoro turebe icyitwa kwihana mu ruhame. Imana yatugiriye neza abakristo gatolika, nongere mbatunga urutoki. Yezu yarambwira ati genda umbwire abana, ariko ku buryo bw'umwaka abakristo gatolika nongere mbatunga urutoki mbabwire ni nyamara murarebe neza. Imana yabagiriye ibanga ikakubwira ngo genda ubibwire padiri ibyo wakoze byose. Abandi bo bihaniraga mu ruhame, bagara ngo ngewe runaka ngo ninge wagize gutya. Wamara kwihana mu ruhame ukabona kubatizwa. Abakristo gatolika uragenda ukabyongorera padiri ntawe ukumva, padiri akaguha busorusiyo akagucikira warangiza ukigendera. Ngo ariko ngo ni ya penitentiya ngo nta mwanya nzajya mbona yo kwijyamo, ubundi se padiri unyize ibyaha si umuntu nk'abandi.
Imana yakugiriye ubuntu muvande, niyo mpamvu uri kwivugisha amagambo nk'ayo. Reka rero Yohani Batista mwamwumvise uwo ari we, ariko uko yari ameze kose ntabwo byabuzaga abaturage b'i Yerusalemu n'abo muri Yudeya yose bari benshi cyane ngo bazaga bakamusanga bakabatirizwa nawe mu ruzi rwa Yorodani babanje kwemeza ibyaha. Barazaga rero uko yari ameze, ntabwo bavugaga ngo ariko nguriya muntu udasokoza, hariya muntu utagira gute, umuntu ubwanwa bwereye, uriya muntu ari kuvuga ijambo ry'Imana, nyamara yaravugaga. Kandi Yohani Batista burya yarafite amagambo akarishye. Reka twumva amwe mu magambo ya Yohani Batista. Abanyafarisayo n'abasaduseyi benshi baje kubatizwa arababwira ati, mwanyoko z'impirimwe, ninde abwirije guhunga uburakari bwegereje. Nyoko z'impirimwe uzi ari cyo bwoko bubi, hano b'imitima ikomeye, bagome bese yewe akaba yarababwiraga. Ariko se ubundi umuntu wibera mu ishyamba yatinya kuvuga gute? Ngo baravugaga ubundi hari igihe tuba tuvuga, reka mbabwire rero nibi bintu by'ubukire nabyo burya byica ubuhanuzi. Hari igihe uvuga uti urumva mfite inzu, mfite imitungo, mfite abana, ibi byose rero burya ni ibintu bigenda bisa naho bivangavangira ubuhanuzi. Ariko iyo Nyagasani agutumye ibyo utabifite uvuga ko gushiza amanga, ntabwo ubu ufite, uravuga uti ntacyo nawe ndiza ntacyo nica, urabivuga pe. Ariko burya hari igihe ubuhanuzi buba buteye ubwoba, noneho wajya kumuvuga avuga ati, Nyagasani ndamuvugiye ku Mana yanjye, Mana yanjye. Yesu akavuga ati, wowe iturize mwana wanjye, kuko ibyakurikira ubuhanuzi ndabizi, reka nzatuma ababishoboye. Hari abantu rero Imana ijya igira nyine abahanuzi bameze gutyo. Hari abo nzi, hari umuhanuzi rwose nari nzi, yajyaga agira gutya Imana mbese mbere yo guhatanga ubutumwa akagenda akanywa inzoga rwose akuzuza, ariko arangiza akaza rwose yujuje akakubwira. Ariko rero akakubwira ndacuranda ati, dore ntabwo wagize gutya, ntabwo ari wowe wagize gutya. Bya bindi wenda umuntu muzima, navuga ngo umuntu muzima atatinyuka kuvuga, Imana yabimutumagaho yamaze kumukuramo ubwo bwoba. Noneho wamubona ukavuga ati iki kintu cyasinze, ariko yabikubwiye kandi ugasanga ibyo avuga byose ari byo. Kandi yageraga kuba agomba kubwira ubutumwa yabaga muzima, ariko washaka no kugira ngo wenda ngo se ngo ubona ko ari umusinzi, rimwe na rimwe akaza rwose asa nabi rwose, ukabibona ko atari umuntu utwaye ubutumwa bw'Imana, ariko bukaba ari bwo. Imana ijya ifata zahabu ikayisha mu gihuru kugira ngo irindagiza biyita abanyabwenge. Imana ijya ibikora cyane. Haleluya. Twebwe rero hari igihe uvuga utari ko se umuntu wize, mbese hari utuntu ushyira mu muntu wize, umuntu umusirimu cyongeyeho nacyo, mbese hari utuntu yibuse koko ndabivuga gute, nariko se koko ubuhanuzi bw'Imana rero wamuvandimwe wanjye cyangwa nkubwire ngo babukomeye. Nage Imana igitora umuhanuzi igiye kuvuga ubusa, ntibibaho. Imana ntago ari bavuga ubusa. Hari abantu nzi bitwaga bavuga ubusa, ariko Imana si bavuga ubusa. Haleluya. Imana iyo yavuze iba yavuze kandi aba ari impamvu. Haleluya. Umuhanuzi Amose yarabitubwiye, atari ku bundi mugira ngo warapfa kuvuga, reka da warawa ntacyo haleluya ashobora gukora atabwirije abahanuzi. Haleluya. Ngo umutwe wa gatatu, Amosi umutwe wa gatatu, ngo Uhoraho Nyagasani Uhoraho rero ntacyo akora adahishuriye ibanga ry'abagaragu be abahanuzi. Haleluya. Ntacyo yakora arabanza akabivuga, sibyo? Twabyumvikanye ko Uhoraho abanza akabivuga. Umuhanuzi rero niwe navugaga. Umuhanuzi agomba kumenya urwego agomba kugenda, akamenya naho ajya, akabwira abantu bose muri Yudeya yose niyo ntara ya Samariya yose bakaza akababatiza, ariko akanababwira n'amagambo akomeye. Banyoko z'imirimo rero nabatukaga ati, dore rero gaho nimukora ibintu bijyanye no kwisubiraho nyako, naho ubundi kuza mukabatizwa ntabwo ari cyo gifite akamaro. Yabogo yabona barebye naberiga Yohani Batista yarafite n'ijisho rikakaye. Yohani Batista ntabwo ntiyamesaga, yari kumesa ubwoya bw'ingamiya se, ariko ubumesa gute? Yohani Batista se buriya yogosheraga he mu gihe uraho ngaho? Ubwo se ntiyatekaga. Mbese Yohani Batista ushobora kwimagina uwo yari we. Kandi Yohani Batista twongere tumugaruke, mama wa Yohani Batista yitwaga Elizabeth. Elizabeth akaba mubyara wa Bikira Mariya. Igihe Gaburiyeli yazaga kumubwira ati, dore mubyara wawe
yasabiye mu zabukuru. Ntabwo twashidikanya no kubona ko Yohana yagiye gutanga ubutumwa ababyeyi be barapfuye, kuko n'ubundi bamubyaye bakuze. Ahubwo aho ngaho wakwibaza utese buriya Yohani Batista yonyejwe nande? Yohani Batista rero ukurikije ukuntu wabyumva wasanga Yohani Batista ataronse, none se ko nyina ari mu zabukuru yamara kumubyara wenda harahita yisazira, ariko icyo Imana yateganyije iyo cyo yaragikoze. Yohani Batista yatanze ubutumwa, akaba rero ari we wa wundi wisimbije mu nda igihe yumvaga indamutso ya Mariya. Niwe wakiriye Roho Mutagatifu bwa mbere. Uwakiriye Roho Mutagatifu akiri mu nda ya nyina Yohani Batista yabayeho ate mw'isi, yapfuye ate? Aha rero iyo mpagaze mbwira abantu ni muritondere iby'Imana, muritondere iby'Imana twakurikiye. Pilato umugore we yamutumye aramubwira ariko ati uritondere iby'uwo muntu, uwo muntu uramwitondera, uwo muntu ni mutagatifu, uritonde. None nanjye nsubiye mu magambo y'uwo mugore, muritondera iby'Imana dukorera. Yohani Batista yavutse muri ubwo buryo, ni ukuvuga ngo ni Imana yamutanze, avuka mu buryo bw'igitangaza, yakiraho mutagatifu akiri mu nda ya nyina, abaho mu ishyamba yambara umwambaro w'ingamiya. Yohani Batista yaciwe umutwe. Ngibyo iby'Imana, ngibyo iby'Imana. Ndetse Yezu nawe aravuze ati mu babyawe n'abagore niwe wenyine mbese baruta bose. Ngibyo iby'Imana. Umva arabaruta bose arangije apfuye atyo. Ngibyo iby'Imana. None rero twebwe turashaka gukorera Imana, ariko turi abanyacyubahiro. Rwose umuntu w'Imana natambuka bakoma amashyi menshi cyane, umuntu w'Imana aratambutse. Umuntu w'Imana uritonde. Njyewe iyo mbonye umuntu w'Imana bakomera amashyi ndavuga nawe ko muritonde, uyu muntu mutamuyobye. Hari igihe badukomera amashyi cyane ngo dutwaye ubuhanuzi, natwe tukagera ubwo tugira ngo ni twe twitwaye, kandi dutwaye umucunguzi. Haleluya, ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu. Nuko rero tukibagirwa ko ari we dutwaye, kubera ko yadutije akambaro ke, umwambaro we yawuduhaye, bakadukomera amashyi tukagera ubwo twibagirwa ko ari we. Cyambona abavuga butumwa benshi bagiye batwarwa n'ibyubahiro by'isi. Yewe rero rwose maze iminsi mbwira Yezu Kristo, ntabwo ari ibanga menye ndarifuse mwami wanjye, ndibwiye abavandimwe bari mu rodi uzansengera ajya binsengera. Naramubwiye ni Nyagasani aho uzangezaho simazi, urwego Yezu azagezaho ubutumwa ntago nduzi, ariko icyo mwisabira buri gihe buri gende maso nsinzira icyo mpora mwisabira. Navuga ni Nyagasani ntiyazagira ikintera kwirata, sinzigere na rimwe numva ko ndi kuvuga ubutumwa bwanjye, sinzigere nibagirwa umpatse ari we Kristo. Cyo nibyo mpora nisabira, nawe nusabira ujye binsabira, kandi mbaye ngushimiye ko ubinsabira kandi ugiye no gukomeza ko binsabira. Ntituzigere twibagirwa umukuru muri twe ari we Kristo. Yezu nagutuma uri nka Salomoni nta kibazo, hibaza gukomera amashyi. Haleluya. Hari Zaburi, haleluya, Zaburi ya 41, 45, Zaburi itaka umwami. Haleluya. Iyo Zaburi irahari, amakuru yayo ntabwo yazi se. Zaburi ya 45 reka tuyirebe. Igisigo cyahimbiwe ubukwe bw'umwami. Ngo umutima wanjye uratemba amagambo ateye ubwuzu, reka mvuga isigwa nahimbiye umwami. Ururimi rwanjye rurabe nk'ikaramu y'umwanditsi w'umuhanga. Uri mwiza kurusha bene muntu bose, igikundiro cyisosiye ku minwa yawe, nicyo gituma Imana yaguhaye umugisha uzahoraho. Ambara inkota yawe kwitako wantwariwe, maze ugendane ishema n'ubukaka. Wurire ifarasi yawe maze uganze, urwanire ukuri, ugwaneza n'ubutabera. Indyo yawe izaca ibintu, imyambi yawe iracyaye, ingabo ziguteye uzazihindura imirara, bityo abanzi b'umwami ubahuranye umutima. Intebe yawe y'ubwami iragahora witeka, mbese nk'iy'Imana ubwayo. N'inkoni yawe ya cyami irabiye ubutabera. Ukunda ubutungane ukanga ubugira nabi, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe yaragusize amavuta y'ubutore kandi y'ubutore kandi y'ibyishimo, maze iguhitamo muri bagenzi bawe. Aha rero iyo ugeze muri bagenzi bawe
wumva ko uyu mwami ari umuntu ukomeye wahiswemo n'Imana. Imyambaro yawe irahumura imibavu ya manemane ishangi n'ububani, ukanacurangirwa inanga nziza mu ngoro itatse amahembe y'inzovu. Haleluya. Vango rero birashoboka kuba umwami kandi uri kumwe n'Imana, sibyo? Ngo imyambaro yawe irahumura imibavu ya manemane ishangi n'ububani, ukanacurangirwa inanga nziza mu ngoro itatse amahembe y'inzovu. Abakobwa b'abami babarirwa mu nkoramutima zawe, n'umwami kaza guhagaze iburyo yambaye imyenda itatse zahabu y'Ofiri. Umva mukobwa, itegereze maze utega amatwi, ibagirwa igihugu cyawe n'umuryango uvukamo, maze umwami abenguka uburanga bwawe. Niwe mutegetsi wawe, emera upfukame imbere ye. Nuko rero mwari w'Itiri, abakungu bo muri rubanda bazakugana bitwaje amaturo ngo bagushakeho ubutoni. Haleluya. Iyi zaburi rero yahimbiwe umwami. Hari n'izindi Uhoraho n'umwami wa Isirayeli nayo nize, ariko uyu mwami nge nagiraga ngo nkubwire ngo uyu mwami yaba Kristo bavugaga, yaba umwami Dawudi, yaba umwami Salomo, n'uwo ari we wese umwami. Haleluya. Ni zaburi yahimbiwe ubukwe bw'umwami. Umwami wayi we wese rero aya magambo meza, intebe yawe y'ubwami iragahoraho iteka. Haleluya. Mbese nk'intebe y'Imana ubwayo. Bivuga iki rero? Ushobora kuba uri uwa Kristo. Haleluya. Haleluya, uri umugenzi ugana mu ijuru kandi uririmbirwa iyi ndirimbo. Haleluya. Imyambaro yawe ihumura imibavu. Birashoboka rwose. Wambara congo niba uri umugabo, waba uri umugore ukaba wambara umukenyero uhenze rwose cyangwa umwambaro mwiza, ariko ugatambuka rwose humura. Ariko haleluya, naga abakozi b'Imana tuzajya dutambuka tunuka we. Oya, ugatambuka humura rwose, bagakoma amashyi bikaba ari byiza, ntacyo bitwaye. Ariko ntibigukure kumukoresha wawe. Va rero muvandimwe ugana mu ijuru, twigarukire kwa Mose turebe. Umuhanuzi rero twaramubonye, twaje gusanga ubuhanuzi icyo ari cyo. None rero Mose aravuga ati, rero natoye abahanuzi mu bana banyu, mu basore banyu ntoramo abanyiyegurira. Siko byagenze se? Siko se byagenze? Imana ntiyadutoyemo abahanuzi koko? Barimo wahanura wenda bakabyumva, wahanura ntibabyumva, ariko barimo. Niko byagenze. Nyamara mwebwe mwamwesheje divayi abanyiyeguriye. Abahanuzi mubahira itegeko ngo ntimugahanure. Imana imaze kutugira neza, imaze kuduha ibyo byose, icyo twayituye ni iki? Gucecekesha abahanuzi. Ceceke. Bitera abantu ubwoba. Ubuhanuzi buri gutera ubwoba. Turi kumva tugasanga rwose ubuhanuzi ngo buri gutera ubwoba. Twarabivuze mu minsi ishize. Ni byiza ko wacecekesha ubuhanuzi, biranashoboka rwose ukica n'abahanuzi ukabamaraho, ariko urabeshyera ubusa. Igihe cya Eliya ngo bigeze kwica abahanuzi babamaraho kubera ko bahanuraga ibintu rwose bigatera abantu ubwoba, ariko ntabwo byavuze ko bitabaye. Umuhanuzi rero Imana yaramutoye, ariko kandi twongere twibukiranye mu magambo ari mu gitabo cy'ivugururamategeko. Amagambo ari mu ivugururamategeko aratubwira ngo Uhoraho Imana yawe azitorera umuhanuzi umeze nkanjye, ukomoka muri mwe mu bavandimwe bawe, ari we umwumva. Ni nacyo wasabye Uhoraho Imana yawe kuri Horebu, kuri wa munsi w'ikoraniro, igihe wavuga guti, sinshaka gukomeza kumva ijwi ry'Uhoraho Imana yanjye, sinshaka gukomeza kubona uwo muriro mwinshi kugira ngo ntapfa. Imana ihitamo gufata umuntu. Haleluya. Umuhanuzi burya ni umuntu ukomeye. Musa yajyaga kubonana n'Imana, yaza akipfuka igitambaro akamara iminsi abengera n'ikuzo ry'Imana. Aho Musa yageraga nta wundi wahageraga. Umuntu w'Imana ni uwo nguwo. Imana rero ijya gutora umuhanuzi, ntabwo itora umuntu w'ikimanuka ngo izane mbese umuntu ngo wize amashuri menshi ngo uwo niwe muhanuzi. Yaje no kuzana utarize, cyangwa se ikazana
izana ushaka ipfa kuba yamutuje n'ijambo ryayo arahanura se ko ahanura koko kandi agahanura bikaba haleluya Imana ibiri kumwe nayo ikamushyigikiza ijambo haleluya nkunda Yesu rero amena iyo ngeze kumukoresha wanjye ndavuga ni mukoresha wanjye we nireka nkuvuge buriya none se ko company zidushyiraho ukasanga wenda umuntu akorera publicity company akajya akavuga ko nizo produit zabo ari nziza kandi ari company yaguhaye akazi rimwe na rimwe unabeshya ngewe rero ntabwo ndi kubeshya nta nubwo ndi kuvuga ibitarabaye ndi kuvuga Kristo uriho haleluya ndi kuvuga Imana tuvane habahemori haleluya kubera iyo Mana rero nanjye ntinyuka guhagarara nkavuga ni naye ndi umuhanuzi ndasa nawe ngenda nkawe mvuga ikinyarwanda mbese tumeze kimwe ariko nubwo natowe n'Imana ntabwo ndeshya nawe haleluya kubera iki rero hari akantu navuga ngo kagakeregeshwa kajya gatuma buryara aho tuzamuka nge nawe nkagusiga ntabwo ndi kuvuga ngewe kugira ngo atavamo kwirata kuko nuwirata yiratire muri Kristo ariko rero mwana wa Dawudi mwana w'Imana uhoraho arakubwira ngo muri mwebwe natoyemo abahanuzi ariko abo bahanuzi ntago mwigeze mushaka no kubumva none rero ahubwo icyo twamwituye uhoraho ni ukunywesha abahanuzi tukabasindisha ibi bintu ntabwo twabivuze mu minsi ishize twavugaga uburyo abantu batwara abahanuzi abakozi b'Imana mwanywesheje divayi abiyeguriye Imana ni bande muri Kiliziya Gatolika barahari wa muntu wajyaga avuga ngo ariko ngiriya nzira ngo yo kwiha Imana ngo ntabwiriwe singaba biyeguriye Imana cyewe rwose iri jambo ndarikunze cyane iki ni igitabo cy'isezerano rya kera bavuga abiyeguriye Imana no kuvuga ngo kuva kera hari abantu babagaho biyeguriye Imana umuryango w'Abalevi babaga ari abantu bakorera Imana biba biyeguriye Imana pe noneho rero aba bantu banyweshaga Abalevi bakabasindisha Imana iraragira ivuga iti umuntu ahagurukire kunkorera none wowe uze kumusindisha ubu rero hari abantu baba bariyeguriye Imana umukobwa mwiza umuhungu mwiza umugore akamureba ati mbega bwiza bupfuye busa umusore umeze nk'uri ati ngiye kumuhagurukira abasore barabahagurukira abapadiri we abagore barabagusha abakobwa umuntu agahaguruka turiya mubikira mpaka mukuyemo mu minsi ishize numvise kuri televiziyo sinabibonye ariko barabivuze nayo makuru yarasirikiriye ikigo cyo mu Butaliyani rwose cyafunze kubera ko uwo muryango nageze ndavuga ariko ko barimo kuvuga ngo uriya muryango wafunze bajyanye abarayiki ko twebwe ubu twiyemeje gukorera Imana tukagenda tugakorera Imana hari ahantu ariko abantu wari umubikira yishakiye umugabo ariko rero nkajya nkavuga uriya mubikira ashaka ko yaragiye kwiha Imana adafite gahunda yo gushaka umugabo ahubwo uriya mugabo niwe wamuhagurukiye uriya mugabo rero nkavuga ariko uriya mugabo niwe wahemutse birumvikana hari imitego batega abantu b'Imana nicyo nashakaga kuvuga ni nacyo uhora hari kuvuga hano nyamara mwebwe mwanywesheje divayi abanyeguriye ni ukuvuga ngo kunywesha umuntu divayi ni nko kumusindisha ni nko kumuha ibidakwiriye mwabahaye ibidakwiriye mwabigishije gukora ibyaha mwabafashije gukora nabi nicyo ngicyo rero hari abantu njya mbona bitonda rwose ugasanga bariyitondeye ariko ugasanga abantu rwose ntago barimo kubyitwaramo neza ugasanga rimwe na rimwe barashaka no kubagusha njya mbibona rwose nkumva birambabaje aho ngaho niho twasenze dusabira rwose abantu bagusha bihaye Imana rwose twongere tubasabire rwose twongere tubasengere tubabwira abantu basenye umurimo w'Imana rwose barahemuka pe umupadiri rega ntago ari kuvuga ko agomba kuba mubi cyewe ntago ariko mbibona umupadiri agomba no kuba mwiza mbese umusore mwiza rwose nuko hari abo njya mbona nyine kera tukiga hari umupadiri najyaga ndeba ari mwiza cyane ko wenda abo twiganye abo ababaye isave bashaka kumumenya ari mwiza simvuga amazina ye ariko ari mwiza afite amaso meza akajya yicara kuri aritari akabirira amaso twese tukishima nuko padiri rero abamo rwose ari umupadiri mwiza dukunda wigisha neza umupadiri mbese w'umusirimu mbese mwiza pe hano uyu munsi tuvugana ni umugabo afite umugore n'abana kandi ikintu cyambabaje nuko umugore we
ntabwo kibabaje kuko niko byagenze wenda uwo mugore atagira wenda uzavuga ngo bivuze nabi ariko umugore we nawe twariganaga mbese twari mu kigo kimwe igihe twabaga twadimira ubwiza bwa padi n'uburanga bwa padi nawe twabaga turi kumwe nyuma yaho nyine aza kuba umugabo barahura nuko bigenda neza ubu babaye ababyeyi ntabwo rero navuga ko ari umugore yahemutse ari umupadiri yaba yarahemutse sinzi wabikoze hagati aho ariko icyo nashakaga kuvuga nicyo ngicyo cyo kunywesha divayi abantu biyeguriye Imana ubwo rero kugira ngo padiri ageraho biba hari aho byaturutse noneho ukajya kubona ukabona bigeze aho ngaho urumva rero ko mu by'ukuri birababaza ntabwo nabivuga nishimye rwose Mana yanjye ibyo ngibyo mbivuga numva bimbabaje hari n'abandi ugenda ubona hirya no hino umupadiri akabavuyemo arabo ngenda mbona rwose kavuga ariko Nyagasani ukwiriye gutabara ubwoko bwawe ariko nta kundi nyine ubwo niko biba byagenze rero muvandimwe ugana mu ijuru aya makuru tujye tuyakira gutyo tumenye ngo Nyagasani uhoraho ntabwo yishimye ngo nyamara mwebwe mwanywesheje divayi abanyiyeguri abahanuzi mu itegeko ngo nimugahanure hari ikindi navuga aha ngaha ibi bintu biriho rwose amatorero menshi ubu ngubu ntibakemerewe guhanura narabivuze mu minsi ishize n'ubu ndabisubiramo niko bimeze abakarismatike bwo buhanuzi mugende muceceke hakaza rero abo bita barwiyemeza haribo ba Umumararungu Louise avuga batari kwa mugore ubundi avugira he bati rwose umugore avugiriwe mu rugo batari kumuravuga ibiki hewe bakagenda bakajya muri leta bati hari umugore rwose uri kuvuga ibintu bisebye ubutegetsi bakurikira inyigisho bagasanga nta gisebye ubutegetsi n'ukuri kandi koko ntago mbusebye ngo ari ngewe njya kuyobora ntacyo naba ndi gukora oya ntago natema ishami ry'igiti nanjye nkirimo oya nta nubwo rwose nashaka n'icyo ari cyo cyose cyabangamira amahoro y'igihugu oya Mana yanjye ariko ngewe icyo nashakaga kuvuga muvandimwe ndi kuvuga ni muvandi ngewe nabaye rwiyemeza nariyemeje navuga ni nzavuga mvugire Kristo niwe uzampemba abandi rero wenda babandi baba bavuga ngo ibyo buhanuzi ubwo niba barabwiye abantu ngo baceceke harimo abataracecetse nanjye ndimo ngeze nacecetse kuko nta wigeze aza kumagara hejuru ngo ambwire ngo ceceka ariko ndabizi aho ntuye nturanye n'urusengero rurimo abahanuzi benshi cyane nuko kuvuga ngo amakuru ndi kuvuga ntabwo ari amakuru y'impuha ndabizi neza yuko ayo mabwiriza ariho umuhanuzi yajya yakwitakuma bakavuga bati ujye kureba umushumba muganira ubwo bakaba mbese ngo yateye abantu ubwoba abakababwira rero ko ubuhanuzi bwemewe ari ubuhanuzi buvuga uko itorero rigomba kwisubiraho ariko iyo ari ibizaza ngo biye gutera abantu ubwoba nuko icyo rero Nyagasani ari kuvuga icyo ntabwo kimunejeje gucecekesha abahanuzi ntabwo bimunejeje niyo mpamvu nanjye ndi kuvuga n'ubu nanjye nabaye rwiyemeza ndavuga nuko biri kose ntawe mbangamiye ubwo ngubwo ariko baba bagerageje muvandimwe ibyo nkubwira byagiye bibawe hirya no hino bakagerageza kuneranya n'abantu abategetsi bavuga bati bari abantu mugenzura imikorere yabo bashobora kuba mbese bakakwita ibindi bintu ariko kubera ko Yezu nyine atajya muri ibyo bindi bakwitirira erega bo babwira nabo n'abantu barashishoza bakareba bashishoza rero bagasanga ibyo bintu ari impuha bakababwira batari ko abantu mwebwe murashaka iki kuri bariya bantu niba ibyo mugomba gukora byarabananiye bakabikora ubwo ngubwo kuko ibyo mwabipfa nuko ukabona byibuze habaye agahenge ariko wa muntu wari wahagurutse gutyo atishimiye ko ako gahenge ukabonye ahubwo avuga ati yaba byashobokaga ngo mucecekeshe ibyo rero abakubita agatoki ku kandi bariho ariko ntago bazahagarika abahanuzi bose ntago bazacecekesha abahanuzi bose bashobora gucecekesha abahanuzi kuko nk'abantu bakorera mu masengero y'abarokore nibyo mvuga bo baracecekeshwa nanjye nk'ubu yaba ndi mu bakarismatike ntago mba mvuga kuko naba narahawe amabwiriza n'abandi ariko kubera ko ngewe ndi nyakabyizi wigenga ndi rwiyemezamirimo ndigenga ndi umukozi wigenga naje ndi umukozi wigenga nuko rero umukristo umukozi wigenga ndavuga nangiza ngataha nta gihembo ndi busabe aho uwo mbwira ntacyo musaba nunyumva ntacyo musaba ariko ngewe icyo mwisabira nuko wahinduka
none bakavuga batari uriya we. Rero mba ndi kuvuga nti buriya bari gushakisha bazaca kugira ngo nizi audio zihagarare. Avuga nuko biri kose tu bazajya kungeraho bigeze kuri. Hallelujah. Ariko ndagira ngo nkubwire muvandimwe ngo uhumurize, ntawe uzaza kuvuga ngo ceceka, ngo cecekeshe Yesu. Cyakora icyo nemera cyo nuko Yesu nawe n'igihe kigeze azambwira ngo Louise rero hindura. Ngewe ikintu mbona kigiye kuzakurikiraho, numva Yesu akomeza kumpamagarira ko ngiye kugenda kuvuga noneho mvuga nicaye iwanjye, ariko igihe kigiye kugera noneho nsohoke. Icyo gihe cyo kirashoboka. Ariko ujya kuvuga ngo bazancecekesha abandi, ntawe uzaza kuncecekesha, ntawe mbangamiye, ntawe nsaba amayinite, bandozi ndazifite. Iyo zabuze abakozi b'Imana abona ko abantu bagana mu ijuru muribuka mukanyereza ikarita, ntawe mbangamiye. Kubw'ibyo rero muvandimwe ugana mu ijuru, humura. Izi nyigisho zakomeza kukugeraho, ubuhanuzi buzakomeza bukugeraho nubwo abandi babacecekesha bugaceceka, ariko hari bidashoboka. Kera gisengera muri groupe, wenda bavuga bati iyo groupe batugendaho, groupe y'abato bayigendaho. Ariko ubu ngubu ngewe ndagira ngo nkubwire muvandimwe ugana mu ijoro, ntabwo nkubwira nk'uwatowe, oya, nkubwira nk'umuhanuzi Imana yatoye ikanshyira mu batowe muri groupe ndimo. Ariko ubutorwe bwanjye ubuhanuzi sinabuvanye mu batowe muri groupe y'abatowe, nagiye mu batowe sanzwe ndi umuhanuzi. Ibyo ngibyo byumvikane neza. Bityo rero nkubwire nti ingabire irukwaye n'ubutorwe burukwabwo, gusa ni ikintu kigendera hamwe. Ndizera kuri kubyumva. Nuvuga ngo mu batowe ninjiyemo ndi umuhanuzi. Ubutorwe n'ubuhanuzi ni ibintu biri kuri ngewe, ariko igikomeye muri byo nubwo bw'ubuhanuzi nibwo bwaje mbere, n'ubutorwe nyine nza kujya muri groupe. Nuvuga ngo hari ubutorwe bw'uko Imana yari yarampamagaye, ubwo bwo ni bwa bundi dutorwa twese tuvuka. Ariko ubutorwe bwo muri groupe y'abatowe nabugiyemo nyuma yuko nari umuhanuzi. Ndizera ko aho ngaho wenda bisobanutse neza, ntibigire uwo bihungabanya cyangwa bikomeretsa ngo avuge ngo ayikwe urabizi ngo ko yavuze ngo ko atari uwatowe. Ntabwo ariko mvuze, navuze nindi uwatowe, ariko nagiye mu batowe ndi umuhanuzi. Ingabire y'ubuhanuzi rero ntago igenda nabyanze bikunze nuko ndi uwatowe. Nshobora kuba nayikoresha no mu barejiyo, no mu banyamutima, no mu karismatike, hose birashoboka. Rero muvandimwe ugana mu ijuru, igikomeye kuri twe nukureba mu ijuru tukareka Imana dushakaho tugakosora. Dore rero ijambo ry'Imana rivuga ngo nyamara, Amosi umutwe wa 2 umurongo wa 12, nyamara mwebwe mwanywesheje divayi abanyiyeguriye, abahanuzi mubaha iri tegeko ngo ntimugahanure. N'aya magambo twaganiriyeho cyane uyu munsi, kandi wumvise umuhanuzi uwo ari we n'ubuhanuzi cyari cyo. Tuzakomeza rero tugana kuri iki gitabo cy'umuhanuzi Amosi. Imana iguha umugisha. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.